Shere? Karamu. Ndabona wishimye. Abibonye. Niki cyagushimishije bigezahara? Shere wishimye. Nkurikije igihe tumaranye ntabwo ujya wishima ku gipimo kirahanga. Wenda simbizi. Wenda ko na wishimye umunezero. Ibyishimo bya kera. Cyagarutse. Ibyishimo bya kera. Dukora ubukwe. Biriya bintu byari bishimishije. Nta n'umuntu n'umwe ujya wibuka igihe yakorewe ubukwe ngo abure kwishima. Nzi ko nabwo nishimye. Impamvu nishimye. Nahuye n'umuntu twakundanye kera. Umusore. Umukobwa. Umusore. Umukobwa. Ko ntugire ikibazo. Uwo musore. Umusore twakundanye kera. Iyo twahuraga. Numvaga. Nta wundi muntu mu buzima wanezeza. Yaranshimishaga. Yarasohokanaga. Twajyaga ntaterura. Yaranteruraga. Akagenda ahantu nkabona nzaniye utuntu tugifti yakanzana n'uturabo uyu munsi rero twahuye muraterurana muhana ku bifuti ubabaye waretse amakubwira ukuntu twahuye se nkubwiye ko mbabaye nukuri hanganije nkubwira ukuntu twahuye twahuye nari ndi mu nzira ngenda ngiye ko nubwo imodoka irahagaze imodoka iyo modoka yahagaze ngiye kumva numvira si nifutije ihoni naho ndi kumwe hari abantu benshi numva arasifuye mbanza kugira ngo ndetse no mu bantu bagendaga akajya asifura aravuga ngo wowe mbona ntunze nzanifataho ngo njyewe arambwira ati wowe mba ndagiye murebye sinahise namushyikira urumva haciyeho igihe kinini iminsi nawe igihe tumaranye tubanage nawe reba nawe icyo gihe cya kera nuko arambwira ngo ninjire mu modoka ariko ninjiye mu modoka nkukubise amaso nahise mumenya ko yambajije ngo mbese uranyibuka wicara mu modoka ariko arambaza ngo uranyibuka nje kujije inkana ndamureba kuko yarakize yaranahindutse arangije arambwira ati ndiribuka ibintu twajyaga tugirana ariko buriya sinigeze nakwanga ndamubaza ngo ese usigaye ubahe arambwira ngo asigaye aba hanze muri Amerika ariko muri iyi minsi ari mu Rwanda yaranashatse nanjye ndavuga ngo narashatse twagiranye ikiganiro kirekire cy'ubuzima bwacu ngo nk'ibyo byagushimishije nyine urumva bishimishije ari ikiganiro cyo kunshimisha nyine urumva ari ibintu bishimishije cyane ku buryo waza kubinganira sheri reka nkubwire ikintu cyanejeje kuba twahuye nabyo byari bishimishije ariko ikintu cyanejeje cyane ko mwabagaho nyine ubuzima mwabagamo muzina musika oya muhoberana mu gihe ni ukuri ntabwo ari byo ndumva inkuru wambwiye yose nta kintu na kimwe kimwe kimfitiye umumaro sheri hari ikintu kiri kunezeza iz'amafaranga yampaye niyo yanejeje amafaranga yo kugira Shaka mukuri yambwiye ati iminsi twabanye ni myinshi n'imiremire reka nkugurire agafanta urakira murangije murajyana ni ukuri ntabwo namubwiye nifata ntabwo nayinywera ntabwo nayinywa ngujyane ahantu ngingurire ahubwo reka ngende ngere mu rugo n'umutwara wanjye tuyisangire ukuriye ampa amafaranga menshi tambwira ko amafaranga mbonye hari ari ayo mugabo nayo ni ukuri pe hariya ngo mwajyanye sheri twese dutandukana
yamaze kumpa amafaranga ndambwira ngo ndihuta umutware namusize mu rugo nuko ndavangurikanye nenge kureba umutware nako gafanta tugasangire ubwo nahise nza nahise ngwabahe muri Amerika wa muri Amerika none ubwo yaraje avuye muri Amerika oya yaramaze iminsi yamaze iminsi naho mu Rwanda yaje gusura famiye ay gusa ikintu yambwiye yambwiye ati biranejeje kuba duhuye mpanambaza we nari narakubuze nzabahamagara nze mbasure n'umuryango n'umutware wawe ambone eh ndumva n'umwana mwiza ariko da nse tekereza no kuza kudusura tari uko avuze ngo aragukujyana ahandi hantu kundi bari umwana mwiza nokuri era nkubwire ese buri ari amafaranga nanga imezi naye abaze niwe naye abaze ndavuga ngo mana ya siko noze ngira ngo numuntu ngo mwi cyangwa mwitsinda y'amatsinda ubamo bayaguha ni 1,500 eh bo none se ayaguha wabonaga kureba gute wabonaga yitwaye ate sa rabantu babakire sinzi ikintu babameze yampereje arambwira ngo akira naga fanta njye ahubwo ngiye byishimo n'ingiye byarenze kuri ako narebyemo ariko abonaga nyine ari ibintu bisanzwe gusa yambwiye ngo ugende nyine nange narashatse imana izakubakira urugo rw'umugisha nange ndamubwira ngo imana izakubakira urugo rw'umugisha ni ukuri rwose nta kibi cyawe nibuka aravuga ati nawe nta kibi cyawe nibuka gusa nzabasura hey rero utaza kugira ngo wenda byari binandakaje cyane nawe urabyumva umuntu akubwiye ngo umuntu ngo twagendanaga ngo anteruye sinzi ko nawe wakumva bigushimisha ariko shebeza nawe urabizi ntabwo nabikora ubwo rero icyo nashatse kukubwira ube maso ko ibyera byose ntabwo ari amata ushobora kuguha amafaranga ari bisanzwe ari urukundo akwiye ku mutima ariko hari n'uwayaguha afite icyo azakurikirana kandi gishobora gusenya urugo rwacu sibyo njyewe urabizi ko ntabwo nshimye kandi nakubwiye ko namuretse nubwo twakundana sheri ni ukuri urakoze kandi wari ubabaye imana ikumugisha urakoze Cyane ndagukunda. Yego ndagukunda.